abungi mihanda yose Rwanda mugongo mugari yemerwa nk'icuti y'igihugu itaratuka n'umutwara abundi ishyanga byumva kuma yombi yikwira umwitero yikwiza ubukecuru yemera guhemuka atatayi wanjye nabandikirwa imbandoga gihanga dire kumwe ruturutse mukuru kwira hose 98 avuga nk'abandi niyakura nkabo umunyendo gatozwa gukunda batazi ingaza umunya mu masomero nuko nkunda amahora yihata wino dire kutaza karayifungwa razifu icyo mu gahanga imeshya yose tibagiwe n'itumbo bakumenye mbumviye bakubita gatwenge nyamara nyigikundira wansanga sinagunga nubwo numva ngo umunga mu ruhanga singukora ugigana ngaje wacu kudutoza urugwiro nayo ariko atunyaga nayo itunyaga ubumuntu yoka buri cyago abakimaze bataniye munsi ya kagacu bashikuza kuri kagati birenze indi manitse batagatungwa karamagamye ko kaburi dimyegereza kabyeri umunsi mukibugukizi kunzu umwe ati nge mfaniye undi nawe ati mfaniye ubwo sibwo bambaranye ngariko ngabahazi babyita gukena yewe umurengo wica nk'inzara ikuti nawe wabandi yumiye ku gasi yaratukuye amaso y'igufa agenda gutubura unatsikira nka jigira umusoko waramara gakumana cyose rewe nshuti y'amayobera nemera kwitwa rubebe rubyogo nabundi utabatikado ngabirwa kwita akanyaka bwana ku isano utwo duke mbonye bakatunjugunya nkarenzaho ngaseka batega risoye de bilimentale imagine kubwiye nimba nifuza ubusore bw'imbwa dore ko zisigaye zigira gitamiko nako iyo ukundi mu ishusho y'uwandi mwenkazi bikeneye sashimuni shire cyose rewe nshuti y'amayobera dore bakumyina nubwo ntibarakumenyera uhinduka nk'ikirere wihinduranya nk'uruvu umunyamukundo uri nyiga mutima icyo kumunyunyuza imitsi y'ubwonko uricyo manza waraye ntawe azi guterekera yewe inshuti y'amayobera we ariko ubundi mana nkubaze nk'icyo umunsi gusa unyumve nk'umwana hajya ngo biva mu gusenga ha ngaho da abo twiriganye kadeshi tuzabukana ikanyara ngo turashaka kuba batunze abanzi bambona nk'impunzi mbonye byanze impunga ababanzi nshoke y'inganzi impindura umuhanzi none nayo yangize nk'umusinzi nkunda ashaka ubutsinzi aske hari wirwa ugatahi Rwanda aho nuza wananiwe oya se kugushyuma ku Rwanda bivumba ndoga gashema nibutse kuza naguye agacuho akazanumwa ariko ngo ibyangiye mu isa heza ni mu ijuru wenda kagufa yazahinduka kanyama se tu nshuti y'amayobera we hagiye igise kuri mumondi yari ugaturage umufuka y'izo ngagari nyamara nanjye unyemere nafubika neza ntiyambana mu maguru reka kayosuwa ngo umucakara w'ikaramu kangahe se nshuti y'amayobera we uranze utumangishije umutsima koko ntagufite ntatuboga ibyari bishyimbo n'utugero udusaka n'utugora imyungu n'ibikoro yemwe nazamboneka rimwe nabyo pe icyari batatirirwa kiri mu mwanya hajya ngo uri iseni kabona iyo waba iseni nukamanuka nk'amana iteka uzaba uri inshuti y'amayobera nexus niza umurishyo ntambiri uwandemewe nanjye azanyuka nka yosefu mu gihome nanjye nibuke nk'abandi yirega abasizi duhawe n'isindwe ry'ubutimu tugasabikwa n'inimba z'ibiganza bigaba agahinda tukagatura wino imfizi y'urudodo ati vanjiri nanjye mbuze uko mbegeza inshuti y'amayobera iteka nzagutegereza nubwo nsa nk'insina iranga ubukwe namenye ko iby'ibwami bijya barambije nsanzeho kuba intwari bwami naho umusazi amafaranga iteka uzahora inshuti y'amayobera.